Ihangane. Niko sha. Bibaho. Mbabarira umfashe, ni akabazo gato kandi mbabarira umfashe, nta muntu wanjye ubonye. Ugize ngo iki? Uzi ko uri ikirangirire mu rugo twamuza, noneho Pierre aramwica, noneho sinzi ibyo ari Reka ye. Kuri njyewe ukurikira ese kugusifura. Abana b'iyi minsi baramenyera. Uzi ko nakwitira hano neza neza. Ugize ngo iki? Gusa hari ikibazo kirimo kukurangira. Dore harurwana, dore haruguru nari ndwije. None wowe ura kwica se hari ariko nta kibazo Vuga nkoze. Ikikugenza vuba vuba mpite nkwera. Nta muntu wanjye ubonye nyuze Ntawe hano mbonye. Ugize ngo iki? Siko nahita nkwica wowe. Garuka jyana. Ako shaka garuka hano. Ako shaka. Ngo ndi umwana w'Imana wowe. Aha, turashize noneho. Yesu we. Umva se, hari ikintu nshaka kukubwira. Eh. Kandi ni icy'ingenzi cyane, we gishobora kuba cyakubera. Umva se, haruguru bari gutanga akazi. Haruguru? Eh, ariko njyewe impamvu mbikubwiye nuko kananiye. Kandi ako kazi ni akazi kari sérieux cyane. Umuntu w'umusore nkawe mbona n'imbaraga ufite. Oye, ikibazo si icyo. Kuba hari akazi ni kimwe, no kuba wagashora ni ikindi. Ambwira rero. Umva rero, hari akazi bari gutanga ku muntu w'umukire cyane. Ariko ngo ako kazi, wumva ukuntu gateye, ngo ni ukuba wasetsa ngo umuntu ngo yarakaye. Urabona njyewe ubwanjye ntari comedy se? Nyine niyo mpamvu mbikubwira, ndakurebye mbona ni comedy yigendera. Waba se wabishobora? Ubu tuvuga ngo ndi kugenda mu nzira abantu bose bari kunseka. Cyangwa se ntabwo ugiye? Oya, nta gahunda mba mfite nuko mba nambaye neza. Icecekere rero. Eh. Umva nyine, ni hano hirya nyine kuri wa mukire wo muri iyi karitsiye, si umuzi? Ubu hariya kwa Fabu nyine. Eh, ari gutanga akazi rero. Kuri kiriya gipangu cy'umutuku. Niba wagakora wajyayo, wagashobora se? Sinirwe menyesha undi muntu waba ushaka ayo mahirwe. Ahubwo ngereka ngende. Wabishobora? Okay. Inzira ni umuhanda. Sawa rero, niba wagakora nabirenze amahirwe. Boss, mwiriwe. Naribi. Nihutaga. Ugize ngo iki? Ntabwo nshaka kubarogoya, ni akanya gato ndi bufate. Nyine ni njye waruje gusaba, bari bamaze kundangira yuko hano hari akazi. Ninje kureba ko nabona ayo mahirwe yo kuba nagafata ako kazi mwarimu muratanga. Nta gatebe mbe nicaye. Ugize ngo Mvuye kure. Nayo mvuye hariya hepfo, ndananiwe rwose. Nta gatebe. Icyo ndi kukubwira. Eh? Ntaho ndi gusobanukirwa icyo uri gushaka kuvuga kuva kare. Uvuga urondogora urondogora, vuga icyo ushaka kuvuga uve hano utumuke ugende. Reka ye. Kandi ndaguma hano mfite akazi. Agafite se wakigayo? Nimwe muraza kumpa amahirwe yo kuba nakabona. Nyine naje kwaka akazi, nanjye kubera ko ako kazi nakabona, bari bamajije kumbwira ko hano hari akazi, nanjye kubera ko nagatsinda. Ariko rero wagiswende we, uri kunesha umutwe. Njye nifite ibibazo byinshi biri hano biri kuzenguruka muri aga mazina. Wowe njye ndi kuvuga ngo ndi kukwitaho, uzibiza ibibazo mfite njyewe? Ntabwo mbizi. Ngaho rero tuza reka Nyine nanjye kubera ko nabona akazi, ega buri muntu aba afite ibibazo ku giti cye. Harya ngo uri umukozi? Ni njye. Ah, Eh. harya ngo uri umukozi? Eh, ni njye. Ariko uzi ko ari byo? Eh, nagatsinde se bose? Uri umukozi rero, zi iwanyu ujye gukora imirimo z'iwanyu, bari kugukenera. Ugize ngo iki? Na nyoko waba agukeneye. Eh? Ntacyo, ziwanyu taha. Ngaho sitoka. Se bose. Uracyari kundeba, ariko uzi ico ndico? Satani ni Nashakaga akazi kagendanye n'akazi nyine mufite hano. Wese wakamaye. Ugize ngo iki? Ni wowe wakamaye. Njye ntabwo ndi boss, ariko Ariko akazi uri gushaka nabo bazaza baguhemba. Muzabona, Nje abo natumye, nawe natumye ibintu bisaga nk'abashumba, bisaga nkawe. Uri kubona ngo wambaye neza, ngo waberewe, uri kwambara nk'igihore, ngo uri kunza imbere ngo waberewe. Nje natumye abakomediye. Ugize ngo iki? Abantu bazi gusetsa, bamenyaga gusetsa, bariya baba bagenda bizengurutsa muri Ibyo byihorere boss, ntakumvisha icyo ushaka. Ako kazi ntagatsindiye. Njye ndasetsa, njye narasetsaga. Ngusetse se ino myenda nayitiye? Wayitiye, ngaje kuyitirura, nja kuyitirura, bari abayigutije bari kuyikenera. Ni abakomediye. Yego. Nari ndi gukina komedi, none uramvuguruje. Ariko rero, wa mugabo we, nubwo wahereye kare turi kuvugana, reka nkubwire. Buriya ntiwumve ngo nshaka abakomediye ngo bari kuza kunyizerekereza imbere ngo ndi kubakenera. Nje mfite ibibazo binkomereye cyane. Ugize ngo Kandi icyo kibazo nawe ucumvishe wakumva ko ari ikibazo gikomeye. Buriya ntacyumva rega, nawe ndi umuntu mukuru, ndatekereza. Kandi ndi kubona uri n'umukire. Akazi nagatsindira. Katugwije ku ngingo, ndi kubona uri kuneza isereri bo hano mfite abana. Ibiswende nyine nawe uri kubyumva, ibyana by'abakire, urabona nje ndi umukire. Reka ye, ku ntego uri gutinda, hari ahantu nari ngiye kunyarukira hano hepfo. Ndi kubona uri n'umukire, ariko biri guvetingana. Ariko rero icyo nari ndi kukubwira, sha mwana, ndi umukire ku rwego rwo hejuru nyine, ufite amamiliyari kuri konti. Ariko ikindi uri kucyumva, nje ndi umurozi. Ariko buretse tubanze tubivuge batabyumva, abandi barabyumvisha. Mva sha, kwino hano nkubwire sha nyine, ariko nyine ngukomeze nkubwire, nkukomereze. Ariko Nawe hano buri muntu afite uburenganzira nawe bisoje nyine, niba ndi n'umurozi uri kubyiga. Ugize ngo iki? Abaturanyi, niba ndi n'umurozi, niba mbikoraga, wanasanga naranabivuyemo, narapurayenze nkabivamo. Rega biba byoroshye. Urambwira. Rero abana banjye barababaye, bafite ibibazo muri zino minsi. Ndi kubona bari kubyuka ibikoma bikanga, ibijumba bikanga, kandi Waba warabaroze se kandi? Ugize ngo iki? Uyu nawe ari ukubaroga, wenda bafite kuba baragiye no mu kandi mago bakabaroga. Iyo ntacyo nakoze. Niyo mpamvu rero ngenda kukubwira ngo nshaka umuntu uri gusetsa abana banje. Urasetsa abana banje. Gusetsa abana bawe? Bazana hano mbere na mbere, nimbasetsa. Ariko shaka mbona udasekeje, wa mugabo. Akazi ndaba ngatsindiye nimbasetsa. Kudasekeje, wa mugabo. Nimbasetsa, akazi ndaba ngatsindiye. Uraba ugatsindi. Azane. Ntacyo ariko umva ikindi. Ugize ngo iki? Yego. Buriya rero abana banje nshaka kuzabasigira imirage nyine zanje nk'uburozi. Uburozi. Nabo bazigira nyine, bakaza nabo baragira abantu bakabica. Rega abantu bari kuba benshi mu isi. Ntabwo uri kumva John Trump ari kuvuga ngo abantu bari kuba benshi? Tugomba kubamaraho. Ugize ngo iki? Oh, tukabagabanya. Rero ngomba kubasigira uburozi, kandi bagomba kubusigarana bishimye, bavuga ati papa wabo yakoze akazi keza. Ugiye kubasetsa? Genda basetsa ntari, ariko amafaranga yo nzajya nzu yame nyine kazaba ari agatubutse. Ugize ngo iki? Kuko nyine abana b'abarozi baba barahuye n'ibintu byinshi, baba bafite za rusoka, ushobora gusanga waranayakoresheje ujya kubavuza. Rero najya mbaroga. Ntabwo, ariko ibirozi byawe byabakurikirana. Ugize ngo iki? Nzajya nza nyine nze uyahame ku gihe. Babwire baze, akazi ni agatsindi, genda bize, babwire baze. Ariko wanagatsi niko sha, niko sha. Ariko we. Niko sha, ngaha nyabona nimuze sha. Ariko Naje muranyuza. Ariko rero- Mukanaseka sha. Ariko rero Yego. Njye ngira uburyo njya nsetsa abantu ku buryo butangaje. Buriya iyo utari kureba usetsa abantu ku buryo bukomeye, ku buryo nta n'ahantu yakwikurira akira nzirika mu maso mwereke. Utari kumureba. Njye nabwiye ati akazi ngomba kukatsinda. Ariko uzi ko ushobora kuba ubizi sha? Biranze. Ugasetsa uri barutoromayo, ye kamuziritire sha. Abarutoromayo nubwo nsetsa, ariko biragize kandi baze mwereke. Suri kureba. Ngaho sha munya waje unyuza. Mukaganiriza mukanaseka sha. Nibihute kuko ndi harana. Ntacyo, baraje sha, baraje. Ngaho nyuza mu gihe utuma bacinyika. Baje. Bari baje ngabo. Banye ni bangahe bundi? Babiri ngabo, babiri. Bari umwe mushyire hano, undi mushyire hano. Bari ku he? biganza. Yesu we! Bazi bazi se uko bantinye mwa. Mwaje mwe mwaje. Ariko ibi bijire mujye hano gutya neza. Eh, harya se twavuga? Twagiye twagiye, uretse manye nsindira akazi inco bebe. Yesu we! Ikiri Ugize ngo iki? Inshwi basatse gifite ibitama nk'ibyani bojya, ni rwiza rurasa, rufite amaso nk'ayo abana ko badasekara. Iyi bintu bishobora kurya amafaranga y'abantu. Niba barasizwe amapesa y'i Burundi, turayizi, dushobora kuyigeraho. Niba barasizwe ubuto buva Uganda, nabyo birahari. N'ibyo watuzanye. Abana reka ndabizi bishimye, njye niyo mpamvu rero nagira ngo Izi bintu yadukoreye, iki kigabo cyadukoreye. Ibyo rero nibyo ndi gushaka kugwishaho ku ngingo. Ako papa, Ibyo wowe ari kubakorera ni ukubasetsa sha. uburemere bw'ibintu yigeze adukorera. Ugize ngo iki? Yagukorera iki mabere? Ndabasetsa. Mubaze. Ari Bari kubasetsa. kuvuga ibyo nabakoreye, Ibyo ibyo nigeze sha. mbakorera. Ku bundi Baramenye bataba aribo Baza Eto ntekereza, ibintu bamukoreye. bataba aribo ntekereza. Baza Eto, urebe kuvuga. Ikijire. Iki kigabo. Oh, twikomereze twikomereze ibyo Yego gusa. rata, komeza ubasetse. Yego. Yego yego. Seka ye! Basetse. Papa, wavuye muri ibi bintu. Ugize ngo iki? Ukadutega amatwi ukumva ibintu Ariko sha mujya museka sha ukuntu. Ukuntu ukomeza kumva ibitekerezo hano byo kugira ngo abana Jesus! Aba ni abana bawe? Ugize ngo Yego yego, nabyaye mwa, naho byaye muri 2017, yego yego. Mfashe uburozi ni bwo. Oya, ubwo uri kubona iki kiri kureba nk'igihwisha, ariko ni abana banje, yego yego. Abana bameze gutya? Rwose uri kubona. N'abawe n'abawe. Eh, Mana mfashe uburozi nibwo nkurikira. Ugize ngo iki? Uburozi se nyabace kandi? Reka tubyirengagize ndebe ko nibuze baba babyibagiwe. Ariko papa, uzi n'ikindi se? Yego yego. Ushaka kudushimisha? Cyane kabisa. Wenda nk'umuntu wademukiye wamutereza nk'igihembe wenda. Ugenza. Umwana ni mubi cyane, nakumvisha. Igihembe? Ufite umutima mubi nk'uw'abarozi. Cya gihembe twabaye twahaye nyirabudaka agahita apfa. Ugize ngo iki? Kiri ahubwo kubye nka gatanu. Icaciye agapipinuza uriya bukaribo dasiya. Nk'urwo ngurwo wenda nirwo. Tukakamukorera ikiza kandi uyu yaje kubasetsa kandi. Nyine umuntu wademukiye umuteje Ase nk'urwo papa, ahubwo ruhembe. nta nubwo itama riracyariho. Ugize ngo iki? Kare umwana wanjye uri kureba nk'agahwisha ariko Papa, sha, we nuko utamenye. Baza Eto, baza Eto Nese ubu ibintu yadukoreye. umugongo urabona ukiri muzima? Urabona Wambwiye hatashyizemo nkakanguka. intuza. Ambwiye ngakanguka. Ariko rero bana banje, Yeah. hari ico mutazi. Eh, Ntacyo ku isi kibagaho ije nakora ngo mbasetse nako ngo mbashimishe. Mwese muri kurakara abana banje, ariko rero umuntu ijenderera. Urakoze cyane. Seka ye! Wakoze. Ndagushimiye. Yeah. Wikirwa unanyishyura. Ugize ngo Urakoze. Yego, Bye, yego. ubwo tuzongera duhure. Murakoze cyane. Eh, ariko sha menye uri umwana mwiza kangufungure. Oya, ndifungura ntaribi ntaribi. Eh, urifungure. Eh. Harya ngo ihembe wamugira inkoko se? Jesus! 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 Ariko papa, ushatse n'undi iriya nkoko wayizana tukayirira. Ngo ndi umwana w'Imana wowe, ariko mwuka byara ngo ndi umwana.